mbele mwenyezi wajaka kandi abahisi na wagenzi mubayeho kuki mugendera muri ndi guca bantu babagabo kuki mwarara muri ndi guca ahubwo mucumbitse kuki mukorera muri ndi guca wambaye amapeti kuki mwakwiga muri ndi guca bantu babagabo bene wacu mufite ahamuka ariko namwe mwabigize n'uruhare yabanje kuzayihinduye intama abazikureba bunga rugi kunyita ubora bakanga namwe muti yego kanura murebe atabata mu manga fata umuzike mukubite hasi muhetse bihehe ntabwo ari intama kuki mugendera muri bantu babagabo kuki mwarara muri ntibucya ahubwo mucumbitse kuki mukorera muri ntibucya wambaye amapeti kuki mwakwiga muri ntibucya bantu babagabo mukomere cyane ni mukunzi wanyu makonda garutse ntaho nagiye mba nkeneye kuruhuka mba nkeneye gukora ibindi bintu mba nkeneye kugira ibyo mpanga nuko rero mu byukuri nagiye ntabasezeye ni nako ngarutse kandi gusa na dodo kugira ngo mwumve ko ni makonda hari ari benshi cyane bagize impungenge mako byakugendekeye gute mako urakomeye mako urarwaye mako no ntabwo ariko biri ko nababwiye rero mu minsi mikuru yayindi babicanye babarekereje nabwe ko ndashobora kuryama mu gihe cyanjye rero nshobora kuruhuka nshobora kugira ibindi bintu mpanga ndabona ko abahigi biyongereye abahigi babaye benshi nubwo duhiga mu nzira zitandukanye ariko twese turi guhiga nimugire ngo nari nicaye ni byinshi cyane nakurikiranaga ku giti cyanjye bindeba ku giti cyanjye bijyanye n'umurimo nkora ngwana n'inyenzi ndwana n'intore ndwana n'ibiki ni benshi cyane ariko noneho by'umwihariko hariya mwabonye ko boherejeyo cya kivumvuri ngo ni the future tv ariko gye nkita the past tv ubwo rero ndagira ngo mbabwire ko byarakomeje n'undi byarakomeje ariko gye urugamba rwana nababwiye ko nzarureka ari uko umwuka unshizemo kandi kindi turi ku nsinzi nuko muri kubibona turi ku nsinzi mwabonye ko n'amatekinika yabo ari kugeraho akabananira ibyuma nabyo nta wabyizera ariko niko biri imigambi y'Imana ntago ari nk'inkotanyi imigambi y'Imana si nk'iy'abantu ariko ukuri kuzatsinda ndabara mu kijere mwese babandi bagize impungenge ko makwe batari amahoro ndahari ndabara mu kijere mwese abampamagaye abanyandikiye nabonye ko mu nzirikana kandi mumfite ku mutima nanjye niko bimeze ikindi rero nshobora kuvugaho nuko hari abantu nahaye homework abanahaye akazi kibaruwa nabahaye akazi ko gushaka ibitutsi byarabuze urabona ko basigaye bimanukira bakajya hariya aho mako yataye uruzogi n'imvuguru uruzogi mujye munyumva ka kandi baca ku mwana ni umukondo sinzi ko mukita mu kinyarwanda gitomoye nkazi mu icyo kirimi cy'ikirundi uruzogi niko nkita ni umukondo ka kandi baca ku mwana bamutandukanya na nyina mu kuvuka none ka kandi bagiye gusora umwana ka kandi ye ni hariya na gataye niho navukiye nubwo iminsi mibi itatumye nkomeza kuhaba nk'uko bikwiriye n'imiryango yanjye imwe ikabitaba ariko iwacu ni hariya rero niho ubwonko bwanjye bwigiye gutekereza murabona ko bari kohereza ibitero noneho bohereje rero na ba chairman abantu bakomeye ndaza kubibabwira hanyuma rero urugamba ubundi kurwana none urwahinduye isura ntabwo ari rwa rugamba rwo kuvuga ngo ndareba ukunda reba hariya oya ngiye ubundi mu rugamba rumwe kurwanya n'inkotanyi nta muntu ushobora kwibasira muri urugamba turimo kubera ko
bishobora kundangaza bikandindiza ibyo byose ni ibyo maze iminsi niga ntega matwi numva ibyo abantu bavuga ibinyamakuru nkabireba byose nkavuga nti aha haraho twibeshye turi kwidindiza kandi urugamba ubundi rwari rwarangiye nkaba rero mbasezeranije ko muri urugamba njemo nta muntu nzatera amacumu ntawe nta muntu tuzapfa ko yavuze ngo yavuze makoho ya ntawe kubera ko abivuga nk'uko abyumva azavuga nk'uko abitekereza jyewe uwo nta kibazo nzagirana nawe apfa kuba ari muri iyi nzira ikindi nshaka kubwira abantu turi kumwe muri urugamba abantu nibakure abantu bakure umuntu arajya muri chat yakandika ubundi ukamubloka ari ibintu bimbabaza byinshi cyane nibaza nk'abantu tuzarwana gute twaba tugiye kuba aba dictateur natwe twaba tugiye kuba nyagitugu mure ko umuntu avuga ibyiyumviro bya birangiza hariya ikindi muba muri kuburizamo iperereza ye nzabereka utuntu nagiye printing ufata screenshot ugashyira igitekerezo cya wa muntu aryaze na hariya uga printing ukabyegeranya hanyuma ugashyira muri Google Translation hariya murabona ko ikinyarwanda cyaje muri Google Translation icyo kintu kibike haraho kijya icyo kintu kizadufasha mu butabera n'umuntu avuga ati ntimuzongera tuzabica tuzagira gute uwo ni umutangabuhamya nk'uko inkotanyi ziyobowe ariko birambaza iyo mbonye nkabona umuntu murasibye muramufuse mpita mvuga nti namwe hari ibindi bintu mutariga hari ibindi bintu mutarasobanukirwa abantu baraduha ubuhamya bw'uko bayoboye ntimuzongera mwabahutu mwe mwabipfumwe mwabigo jya muri Google Translation ubanza ufate ya screenshot yariya uharebe izina rye n'isaha biba biri hariya muri chat nurangiza ubibike nurangiza ujye mu cyongereza noneho ubwo nabahamya ariko mbona abantu babazwa n'uko abantu babatutse nkumva birambabaje nta muntu umwe nzatuka bariya abantu nibo nshaka nibo banzanye ubwo rero kuri jyewe mwumve ko abo ndabahamagaye babandi niko mbigenza hari igihe nzabakorera akantu nk'ako nkabashyiriraho mako rero waruhugiye mu biki reka twikomereze waruhugiye mu biki hariya niko nababwiye mfitanye amateka naho nk'uko nababwiye bamaze kohereza yo bariya kiriya kivumvura ngo ni The Future TV mwabonye ko yagiye gushinyagurira murumuna wanjye nawe biciye se ntibyarangiye kubera ko bashyizeho ngo mako yavuye yibye umuriyoni n'inusu ibyo ngibyo bivaho ndababwira nti muzabibaze Kanyabashi Thomas iyi ni ingeso aba bantu bize ni ingeso bafite we bashaka gufunga wese hariya ndahazi umwanya bakubonyeho uwo mwanya uhagazeho iyo bashaka undi bahashyira wewe banza kugufunga nubwo bakurenganya noneho kamara mu amezi atandatu ugasohoka wemera icyaha unasaba imbabazi ubundi uwo bahashyize abamaze kuhatera amatako niko bakora system ya FPR ndayizi ntimuzajya umubona abantu bafunzwe rero ngo mugire ngo bafunzwe n'ibyaha abenshi bazira imyanya bicayemo kandi hari abandi babo muri icyo cyama cy'abicanyi baba bakeneye iyo myanya ibyo ngibyo ndabizi cyane hari mboneho kandi mbabwira uwo Kanyabashi Thomas kubera ko ni umuntu ukomeye kuba ndi kumuvuga ntabwo ari ibintu byoroshye ariko kuri jyewe ntabwo akomeye na busa kubera ko amateka yarahindutse ndagira ngo mbabwize kuri ko iby'iwacu bigiye gusobanuka abo twitaga intwari babandi batambukaga abantu bakabyina bagiye kujya babona bayibagirire impuhwe kubera ko ibintu biri gusobanuka ndababwize ukuri hari umubyeyi wa umusaza bita Atanaze mama provi simbizi namwaramufunguye amakuru nagiye kuyabaza abo twaganiriye ariko mama provi uburyo mwamufunze no murundi kazi yaratashye ya nkuko abandi bahunze yashakanye n'umugabo we iyo ngiyo baratahukana araza aho ibintu bisobanukiye ajya kwiga yiga Bujumbura aje aho ngaho mubwo nyine mwamuhaye akazi murangije nkuko mwabimenyere kuryama miliyoni muramufunga abana be barandagaye kimisagara bamwe baramamagaye hashize igihe bambwira ati twebwe tubayeho nabi abana bashakiye nimero yanjye barampamagara sindabafasha ariko nindo nk'akaryo muri iminsi none nzongera mbajye muri niko bimeze ariko mu maprovidence niba gifungiye ari amafaranga nimwebwe muyarya nta bandi bantu bayarya kubera ko wenda se atari uwo mu miryango yanyu wenda se abazira ko ari umurundi kazi wenda se abazira ibindi byanyu ariko kubera ka kazi umwubatse na bya bintu umwubatse ibintu byose murafata amafaranga muye murundaho ese niba yarabije amafaranga iyo mitungo yayaguze iriye ko mutayigurishe ngo mumurekure niba aribyo koko ikindi niba hari abantu bariye amafaranga barya amafaranga
y'intunga imfasha n'ibiki n'ibiki ndahamya neza ko kanyara Thomas utatambuka umusaraba w'Imana ngo uvuge ko ibyo bintu ntacyo biziho ndabihamya neza ko nta muntu ushobora gufungwa ari ngo agirirwe nabi cyangwa yiturwe utabigize mu ruhare nta mbere ko nari mbizi kuko nkuzo byinshi ndagira ngo nkubwire rero uyu munsi nakuzikirana cyo kugira ngo nkubwire ko ntabwo wemerewe kujya gutera ubwoba abantu bose twa dufite icyo dupfana cyangwa abo twaba dufitanye amasano abo tuziranye ndakubwiza ukuri ko ibi byose bizishyurwa giye kiri kuza bizishyurwa ibyo kubwira no kuri nta kintu kidasanzwe rero mako navuze nkuko nakomeje kubivuga icyo nafuye namwe ni Imana yangiriye neza kuri wa munsi w'amatora ubwo mwakora gitekenika mugakora urutonde rwanyu aho manama mwayakore byose naje kubimenya muvuga ko jyewe ngo nigometse nshaka gutora twagira mungu nkaho ibiro by'amatora byari byamugize umukandida wa perezida ku mwanya wa perezida w'igihugu bari bibeshye murangije mutangira guhungeta abantu wa munsi rero nubwo mwampaye diplome yo kugira ngo nshane ku maso menye kuva icyo gihe ndi kumwe namwe mu rugamba murabyibuka neza ko harabaje kundeba ngo ntabwo wakorera ngo muri uyu murenge ngo utararahiye narabwigewe nti nzaba ndahira kandi ndagapfa ndahiye sinshobora kurahira muri icyo cyama cy'abicanyi kirazira ibyo navuze rero impfuza abantu mwishe nabo mwagize gute muri FPL ntacyo nabeshyeho muzanyomoza itaye amazina uvuga siyo mutarinze koreza kira kivumvuri cyanyu babonye rero ko byanze nta kindi cyakozwe nuko Kanyabashi yari imanukiye ajyaye nimwumva mvuze Kanyabashi ntimugire ngo ni umuntu woroshye Kanyabashi Thomas uyu nguyu ni umuntu udasanzwe kuko yari umusirikare ku bwa Habyarimana ariko yari wa musirikare nyine wa wundi wakoreraga inkotanye ariko ari muri icyo gisirikare ari bintu bidasanzwe ari byinshi cyane ndashobora kuvuga hari ntabwo nshatse gushinyagura kuko ndabizi neza ko kwa sebukwe musaza bita Kampayana ntabwo yaguye muri uwo murenge ariko umuryango wose barawishe ibyo nabyo bikaba ari ikibazo gikomeye cyane kuko inkotanyi niba mwari mufite ikindi gihande kica abatutsi mwumve ko ayo maraso y'abatutsi azabajyaho kabiri kurusha interahamwe ikindi nuko ikintu kidasanzwe ejo bundi bavuze amakuru uburyo minware yari iri muri operasiyo yo guhirika kuri Siriya ndege mpita nibuka ko Kanyabashi Thomas waje umanukanye na minware muri helicopter icyo nacyo ni ikintu cyasigaye mu bwonko bwanjye gute uyu muntu gute we abandi bahunga abandi bamerewe nari we akaba ari kumwe na minware ni umuntu udasanzwe ntabwo ari umuntu woroshye Kanyabashi Thomas uyu mbabwira ko bamwohereje mu bwero ngo ajye guhungeta baza ngo amazu mako yubakisha ibiki n'ibiki abo dufitanye amasano babaramubanje reka da abantu bajugumiye amafaranga n'agasuzuguro inzi itageze kuri miliyoni ijana nubwo zaba ebyiri cyangwa eshatu abantu bafite kuvuga ngo mako ngo inzu kuko tuvugishije ukuri hariya ninde ufite amafaranga n'ifite ubushobozi bwo kuba ashobora kujya yakoraga akubaka inzu imti ya mako ntawe ndababwiza ukuri simbiyemeyeho nawe ahubwo kubera wa mutima mubi wanyu byo dukora tubikorera mu mahanga cyangwa ibindi tukinjoyinga nta kundi ariko kwibaza ngo umuntu nahaye amadolari igihumbi ibihumbi bibiri ibihumbi bitanu no byo ngibyo ndababwiza ukuri ko sinabuze icyo nakora ntabwo ari uko mwabona imodoka zihenze kurusha nanjye ishobora kuyigura nkayohereza ariko ntiyarara nta mushinga n'umwe mwakora hariya nawo ndababwiza ukuri ariko ikibazo bwa bugoryi bwo muri FPL murumva ko umuntu wese uzamutse ufashijwe na mushikiwe ni mako ufashijwe n'abandi bantu bimeze bite kumva ko mako kubaka inzu itubatse aho yubatse ahandi ndababwiza ukuri icyo kintu rero mwumve ko Kanyabashi ndagira ngo nkubwire ngo mfite nimero za telefone nushaka nzagora izi nimero iri special itari kuri izi ngizi wo nyihamagarira umbaze ntabwo mere kujya kubaza abantu ngo amazi ngo bayavanye ngo ibibanza babivanye amafaranga no hari abana benshi cyane nafashije aho bize hari n'abari kwiga ngomba gufasha ntabwo ugomba kunca ku bantu icyo mvuga ni ubwicanyi n'ubugome bwanyu nta kindi ibyaha byanyu mubireke mureke mako ndatuza nta kindi hanyuma rero
uyu kanyabashi Thomas ntabwo ari umuntu woroke ngo nabibabwiraga nabibabwiye ko ari umusirikare ariko akorera inkotanyi nabibabwiye ko uyu nguyu we ubwe kuri byandi bya Minwari babeshya Minwari we ubwe yamanukanye na Minwari ku kibuga cy'umupira sinzi rero uko mubyibaze muzajye musesengura turi kwiga amateka n'ukuntu byagenze ikindi rero nuko uyu akaba ari umupasiteri udasanzwe muri ADPR n'umupasiteri udasanzwe muri ADPR umupasiteri w'umudemayi uyu ni umukada wa FPR muri abandi ba zamani bakomeye cyane uyu rero akaba ari umuntu nyine ugomba kwitonda ibyo muri iryo dini ugomba kumenya ko nyine ni pasiteri Demayi uyu nguyu ntabwo yoroshye ikindi nuko uyu mugabo muri 2004 nge namwimviye kuri diskuru ye ari mu nteko afite ijambo ari gushimira perezida wa Repubulika Paul Kagame kiriho ikindi kintu mugomba kumenya kanyabashi mu bintu byahindutse bya kudeta muri gupanga ntabyo turabizi ko umuntu yahereye icyo kimenyu cyandike ejo bintu bishobora guhinduka amateka akisubiramo ndahamya neza ko umuhungeta ejo bashobora kuzaba bari kubahungeta namwe ntabyo mbifurije nta bintu byicanye nshatse kukuvugaho kuko uko byagenda kose ngo impyisi wanye kurigikurundarunda mbiciye hejuru cyane kuko nshatse kugira ibyo mvuga nabivuga byinshi cyane icyo nshatse kugwa ni onyo ndagira ngo ngwe onyo ku bantu banje cyangwa abantu banze uko murenge ni iwacu aho niho nataye uruzogi nk'uwo ntangiye mbivuga ndagira ngo nkumenyeshe ko usibye nawe na Kabarebe ntabwo afite uburenganzira bwo kugira kumbuza uburenganzira muri icyo gihugu nabyo maranira kwa ngo umunyarwanda yigenge ubwo rero ndumva iki sinzakigarukaho ikindi abanyabwiye bakomeze bampa makuru bayampe mfite abantu b'inkora mutima rwose udashobora no guceka bayampereze bampa makuru bayangezeho abanyabwoba ntabwo nkorana nabo ibi bihe nibyo kwibohora tukibohora mu mutima no gutekereza inshuti zanjye rero mwari mwambuze ngo ibyo bintu nari mujyemo muri iyi minsi ndahamya ko urugamba sinshobora kurureka ikindi mwumve ko ndakomeye ndaremye nta n'igicurane ndwaye ariko kubera impamvu zitandukanye ibyo ndimo byinshi cyane byatumye nihuza gato ya kwango ibyo nkurikirana mbikurikirane nitonze ikindi abantu ba rekrita babafasha urugamba mwitonde kubera ko amakuru mfite ambwira ko hari abantu bari kwiga uburyo bagomba gusanga ngo imitwe yitwaje intwaro kugira ngo abarekrite bitoreze ariya muri za Nyamagabe ku Gikongoro ibigo bibiri bya bindi bashyira mu inzererezi abitoza abatozwa uburyo babwira agomba kwitwara ibyo byose ndabifite n'amakuru ndayafite n'amafoto ndayafite nimujye ngo mba nicaye mwitonde rero muzajya mubona amadiskuru meza mubone ababagana beza babize neza bazi icyo muniha bazi indwara murwaye baze bayibabwira ubundi ngo natwe turasakiwe cyangwa se turabonekewe ubundi bigende nk'uko byagendekeye bamudacumura ntabwo rongiye kubatindira ni makonda agarutse nk'uko nababwiye nti ndaboneka vuba ndagarutse ibiganiro mbikomeze mu gipindi cy'igiswahili kandi n'ibi ngibi ndajyana ngerageza mbahereza ibiganiro nka 5-7 mu cyumweru kubera izindi nshingano mfite ubundi mugira amahoro y'Imana ari mukunzi wanyu mako ntimugire ikibazo ndahari ntaho njya kuri urugamba muziko hano turwana n'inkotanyi ku buryo bwinshi cyane intore muziko zari zimonogoje hano muri San Antonio na masaha atatu hari izindi ziri aha ngaha muri iso ariko zo izi zo ndazifite mu minwe ntimugire ingorane ariko muryame musinzirije ijisho rimwe murabona uko mbikora ubundi irindi ririsinzire irindi nirimara kwicura irindi naryo mu bigira uko nguko ubu nta gufunga amaso abiri murakoze mwari kumwe n'umukunzi wanyu mako bayi tuzongera na ubutaha Uyu munsi navuguse umuti
utegereze neza hiyo mwerekeza undi na umusige kumaboko niko botori ngoye baba boyesheje urambenye munywe izuba ryaka kandi abahisi n'abagenzi mubayeho kuki mugendera muri ntibuca bantu b'abagabo kuki mwarara muri ntibuca ntabwo mucumbitse kuki mukorera muri ntibuca wambaye amapeti kuki mwakwiga muri ntibuca bantu b'abagabo bene wacu mufite ihahamuka ariko namwe mwabigize uruhare